Itonde, itonde. Nza mbona jewe ntavyo nokorera umugore waje, kandi nawe ntiyo bimbwira ngo tubikore, tizonabaho. Hari umugabo Nza ntekereza ngo niko twashatse wenda twebwe kera, kandi amafoto basigaye bayakoreshaga, bakayabika. Ufashe umugabo agufashe ku nda, Kiriya kintu mukivuga iki? Madonna abanza asubize. Jewe icyo numva, buriya abantu bateye kwinshi. Musirimuke ko noneho ndahumye. Kabamva nkubwire, buri muntu afite uko Imana yamuremye, afite uko ateye. Inda izihishwa. Wewe erega bazerekana ababyaye. Wewe ushobora kuba utabikunda, ariko uriya akabikunda. Wewe ku bwawe nka Mado, niki ubivuga? Kandi ntubeshe ngo ubwo Njyewe turi kuri kamera. simbeshe, njyewe simbeshe. Umugabo wanje biramutse bimubohokeye, nko kwifotoza. Cane. Ubwawe urabikunda. Ku bwanje, umugabo bimubohoke iwe bimubohokeye, ku bwanje je numva nta kibazo. Niki Senda ugiye yiwe. gutanga hariya kuri statut? Ugiye kubwira ingumba ko wowe wabyaye, ugiye kubyara? None se umugore wawe yabyaye, ntuzimushira kuri statut ko yabyaye? Impa mpashima Imana kugira ngo n'abamushenge bari Ah, nawe ah, okay. babone ko twungutse umwana mu muryango. Aho. Simpisha umwana ngo wavutse. Nabo ariko uwo akoresha inda hariya ntuzi ikirimo. Kandi aba yabyaye, aba yamaze kubyaraga. Ariko Mado, hari abaza, uzi ko hari abantu baza bashiraho afite inda ntoya, kamagira ngo 4 mois, yagira ngo 6 mois, yagira gutya ngo 8 mois, izina rya Oya, kiriya nacyo icyo ngicyo si cyiza. Kuri barahari ivyo bintu Si birahari. cyiza kiriya. Ariko muza nyine n'uruda ngo bafashe gutya kuri kamera, ariko se mwagiye muri akabintu? Hari abagabo bazapfukama bakayisoma. Nuko tudafite amakeya, wenda twebwe nta keya, nta keya dufite. Gusa njye Wa Ben na Chance. Njye sinabikora pe. Abana namwe ndabakunda cyane, ndabagumbiriye. Tunabashimira abakomeje kudukandira kuri subscribe, share na comment. Imana yo mu ijuru ikomeze ibahere imigisha myinshi cyane. Muri amaboko yacu, muri inkunga yacu idasanzwe, turabakunda cyane. Uno munsi wa none turi kumwe n'abatumirwa b'iteka, abatumirwa b'iteka, abatumirwa badasanzwe, abatumirwa bari spécial. Nimuze namwe, ngira ngo mufite amatsiko yo kubabona. Murebe hariya hirya ibumoso, hariya hahereza, murabona ubwitonzi Mado yazananye, azanye ubwitonzi budasanzwe. Ari aragenda bwashize. Abantu bwashize. Urabona yitonze, bijya irija kuba riba kare. Urakangwa se n'ubwitonzi bwo gutangira ikiganiro? Reka rero tubahereze ikaze. Hari abantu bashasha hano kuri channel yanje. Banda. Murababona, murabamenya namwe, amaso abihere, niko nko bazavuga, amaso abahe. Amaso aba, amaso aba. Amaso abahe. Murareba uwo mutamenyereye, namwe mumwibwire, munamuhe n'ikaze. Turabahaye Ni uwuhe? ikaze cyane. Ni uwuhe? Banza mutwibwire, turabahaye ikaze. Murakoze cyane. Yego. Nibwirane gute? Kwivuga, uvuga uri we, ntuzi ko baza bibwirana. Kinyamurenge cyangwa nyine Iyi social media. Okay, nitwa Kababu, nitwa Kababu. Ni umugabo, ndubatse, mfite umugore. Ugeze uvuga ngo mfite umugore. Umwe? Aya, mfite umugore gusa. Nyabuna. Mfite umugore, hanze kuvuga ngo mfite umugore umwe, kuko mvuze ngo mfite umugore umwe ni nkaho mba nshaka kuzana undi. Cyangwa ni nkaho haba hari abandi. Oya, nije mfite umugore. Nyabuna. Apana abagore, mfise umugore. Ntayatangariza abantu ko ufite Mfise umugore umwe n'abana batanu, abahungu bane n'umukobwa umwe. Tuyane Bujumbura. Twabyaye kimwe wa. Kera aravuze ko ari twamutatse ko yitonze. None ni ukwitoza. Twabyaye no kuvuga kimwe. n'ibintu bibiri. Niba twabyaye kimwe. Ngawe. Twabyaye kimwe gusa. Eh? Turasa. Okay. Turagipfa. Sawa, nuko rero uwo ni we je. Turasusa. Tuyane Bujumbura. Ah, ntabindi. Murakoze cyane. Hariya hirya. Muraho, muraho bakunzi bacu. Mumeze neza? Mumeze neza, nduwo. Hama nanjye nitwa Mado. Uyu munsi bavumbuye akandi kazina kanjye kuri prank nakoze. Frank nakoreye Wowe wakorera mama wa Frank na za pressure abakecuru. Hari akazina, hari akazina Mado yanyise. Mumugaye kabisa. Hari akazina yanyise mama, ni ukuvuga ngo ako ngako kera kamenyekanye. Banyita Mado Yvonne, nkaba ndi umumama wubatse. Ufite abana nk'abana. N'abana. Yavuze ngo afite abana nk'abana. Abana yo nabavuze uko nyine kababo yabyara, naje niko nabyara. Inka none aho naho hari irindi jambo. Hari ikindi gisigaye. Infraction bwa abakongomani ngo infraction. Hari ikindi mvuga tubaza ndamaze. Ufite umugabo umwe? Ese ako kantu kubera iki katuma? None mwakambajije jega ndi umutumirwa hano. Mfite umugabo umwe kubera ko nambaye n'urupeta rumwe. Nta rundi wowe wambaye, nta rundi, hari abazazambara mu ibanga. Kuva nakora ubukwe. Ku izina rya kuva wakora ubukwe cyangwa kuva wabombora? Nakoze ubukwe. Kaba warabombora. Nakoze ubukwe. Ngumare. Nakoze ubukwe mu mwaka wa 2009 mu kwezi kwa mbere ku itariki 19 nibwo umugore yanyambitse urupeta, ariko ntago nza nambara kigaragaza ko mukunda si urupeta. Hakika ya Mungu. Warakunaniye. Ntago nza nambara kandi sinza mpisha ngo nta mugore mfite. Ariko urupeta si cyo kigaragaza urukundo. Hari abambaye impeta na zine bafite abagore benshi. Urupeta nyarwo ni urwo ku mutima. Fata ku mavuta. Murakoze cyane, turabashimira cyane by'imvamutima, mwumve ko tubanezererewe. Karibu kwa Anike Mutesi TV cyane, mwumve ko tubanezererewe cyane. Uno munsi wa none ibyo twashatse kuganira ntabwo ari ikiganiro kujya tuvuga twazanye ibibazo twagira gute, ariko tugiye kweshanja, tugiye kugira débat ku kintu gihari muri ino minsi. Ikintu gihari ntabwo bakunzi bacu, ntabwo tuzana imbere kugira ngo tubashe gusebya abantu, tubashe kubavuga nabi. Ejo twarabivuze na Mado, isi ntisakaye, uwo ari we wese yanyagirwa. Tuza tuvuga kugira ngo iyo umuntu azana icyiyumviro cy'undi akazana ikiwe, abantu baza bagahuriza ibintu hamwe bagatora umuti w'ikibazo. Tuba tuje kugira ngo tugirane inama tudakomeretsanya, tutabaga, ariko no kubaga hari ukubaga womora, ukabaga usona, hari n'ababaga nta kinya. Waje muri abo ngabo ufite ikinya. Waje ufite ikinya. Naje mfite ikinya. Ntabwo nobaga nta kinya kubera ko uri kubagwa nawe ni umuntu yambaye inyama. None ubaga umuntu bakubaze nta kinya urababara mu bubabare, ariko iyo bashizemo ikinya aza kubaga, yamara kukubaga akagushona utawumva, ukaza kubona gusa inkovu. Muri make ko turaza komora. Twazanye imiti. Twatuze ngo ibi bintu bihari nyine ko murabibona gute, amakuru ahari ni aya fufu, hariyo kumugaya, hariyo kumuhanura, hariyo kugaya abashize video hanze, hari aho kugaya n'icyo kintu bakoze ari babiri kugira ngo kibashe kuja hanze. Aho hose ayo mapoe yose turayageraho, turayavuga. Tuganire rero uko ubyumva, ariko dutangire kuri kababo. Uzuva hano ujaha nije mugabo nije mutowe uko niko kuri kameramani utamwegereye uramena amavuta gusa kiregeraye. Yemwe ndasabye imbabazi zivuye ku mutima. Ni kameramani cyangwa kamera woman? Oya ni arahaba kameramani zangira ngo niko mugabo ni kamera woman. Hano dufite umukamera woman w'umumama w'umuntu w'umumama wabyigiye w'inzobere muri byo. Ikimenyimenyi n'ikimenyetso nuko mubona itandukaniro z'amavideo ya Mutesi n'iyi ngiyi ya none, muraza kubona ubudasa bwabyo kubera ko umva ndacyari mu nzira nawe. Urumva murabona ubudasa. Uwo muntu ni Joyeuse Bisetsa, ni umuntu wabyigiye, umuntu w'inararibonye muri ibyo. Abantu muze mumugana mumuhe n'ibiraka bafashe muri ibyo bintu. Yazana editinga nawe. Nuko turaguhaye ikaze mama. Wegere. Sawa sawa. Turakunezererewe. Yego yego. Okay. Ijambo ni rwanyu rero. Ngufatire. Ndifata. Nari ngo se ayo makuru mwarayumvishije? Warubajije. Ngumane mikrofone. Ayo makuru ya Fufu namwe yabagezeho cyangwa ni wanyu? Gumana mikrofone iyi ngira iranga. Nugiye kuvuga. Nayerekeza iriya rero. Nugiye kuvuga. Yerekeza aho ngaho kugira ngo ayivugire mu je. Ndavugira ku yanje. Urayigumana. Wewe iyi mikrofone yerekere hariya. Okay. Komeka nyine kwa rimwe ariko mikrofone iri mu shamba. Uko waherekere no. No. Kwihanganira gana. Aya nuko. Style yanje wayishe. Sinyo mama uvuga ngo uko kababu nayishyiremo. Kana karagaciyemo ya. Okay, ninje muhaye. Urarisanganywe mama. Murakoze cyane. Mugenzi wacu yarabajije ngo se biraha mu mihanda. Yanyereye. Imvura yaguye ryari. Hanyuma ibiraha uko bimeze. Hariyo abantu benshi tunenga. Wihereyeho. Njyewe nirera ku mananje. Turanenga. Nimba ari abagabo uranenga. Nabo turabagera. Nimba ari abagore urinenga. Icyo rero icyo mvuga ngo ndanenga abagabo uti kuki? Abagabo turi mu kubizera bamara bakatuvamo. Noneho nkamwizera nkaba namukorera biriya twari tubonye, yarangiza akamvamo akabiha bagenzi biwe. Kubera ko abagabo mutagira ibanga. Icyo ni ikibazo mbashyize kababo. Kubera iki ubwira umuntu akagukorera biriya bintu wamara ukabifata ukabiha mugenzi wawe? Ubu bitewe n'iki? Uzi neza ko uriya mugore yubatse bishobora kumusamburira. Ubu bitewe n'iki? Ahubwo rero nimwe mugiye guhara. Je microphone hano ndasubize mado kwanza. Jewe ntabwo nakurikiranye inkuru y'uriya mwana ngo irangire, ariko umuntu watanze video ninde? Nuba babikoranye cyangwa n'undi muntu gusa yaguyeho akayitanga. Okay, wowe ushobora kuba utarabonye video, twe twarayibonye. Ni ukuvuga ngo ikigaragara cyo umva oya ntavuze ngo video yarayibonye, yarayifite iri mu mutima ariko sinushira hano. No muri telefone sinubwira abantu ngo bandike hariya kandi nawe ugafite ubwenge. Video irahari si amajambo. Oya si kubera ko tububaha no kudatukisha uwo muntu. Nta mpamvu yo kuvuga ngo tuyizane hano. Oya si ugusebanya. Twaje gusebanya. Noneho rero iriya video nje ko nayibonye. Ni umuntu bariko barahamagarana gutya. Kuri uriya musore nimba ari umusore, impamvu yataye iriya video hanze. Ashobora kuba hari ikindi kutumvikana kwiwe na Fufu. Kuko nje mba mbitekereza ntabwo nshobora kuba nta nkora amanyambwa reka nzite gutyo. Nzite gutyo. Narangiza nkaguta hanze. Kandi mpanga profit. Ariko se izo ari byo zose hari uko wenda amanyambwa yakoze iwo mugabo ntari yambaye siko yari ari mu modoka yari yakubise n'igitoko banashima aberewe ari smart we ntabwo yari afite bwabyo. Nicyo gituma hari warangize we aja kuri kamera n'ubusa. Nibwo bwa bupfu bw'abagabo reka nkubaze. Jewe simbanemezanya n'abagore. Jewe kubise igitoko. Uramo kubise igitoko jewe ngiye kuri screen kuri kamera gushare screen. Ndakuzanya hano kuri screen. Ndagutegetse jewe dore nkubise igitoko wewe ntukubite igitoko ambara ubusa. Ngahe no nta views dukeneye hano. Ubwenge buba bwagiye. Mu commentaire ubwenge buri. Ubwenge buba buri he? Jewe kubise igitoko wewe uraje kuri screen gushare screen. Mureke mbabwire nanjye aho ngaho. Mukitondere ariko kandi mubanze mubwire. Abagore twebwe ukuntu tumeze. Dukunda kumva. Sibyo? Mukarangiza hafi. Dukunda kumva. Oya. Kuko oya cyo simbatutse, mwe murumva mwarangiza mugahita mushira muri pratique. Ni nkubwiye twebwe abagore ukuntu duteye, dukunda kumva hari amagambo ushobora gukora byenda utabitekereje, utatekereje ingaruka, ntabwo atukanye. Noneho rero mwebwe jewe kandi ndavana kuri hagati siva tegera nkubwiye, mwebwe nkabasaza bacu, nkabaramu bacu, nk'abagabo bacu, nk'abadata wacu, ko mubizi ko ari uko duteye, muza kutugerageza kubera iki? Mba koko mudukunda. Sawa, ijambo mutengahe niwe utuvuge kwanza. Buriya ndashobora kuza kugerageza utemeye kugeragezwa. Utemeye kugeragezwa ntiwogeragezwa. Tutabeshanye arimo tutabeshanye Aniki, urashobora kuza kungerageza jewe, sivyo? Nkabikwima mu mutwe, sivyo? Kakwima amajambo mugano akagomba ntaco. Ahubwo baba bororosoye wari ufite wari uzu. Ibaze my friend, ibaze my friend kuri telefone, ndaguhenze ngo wewe bari ubusa kuri telefone, gusharinga screen tureba no wambaye ubusa, jewe nakwise igitoko. Icyo kibyo bintu, icyo kintu kiraremera. Mwabakobwa bashiki bacu, baramu bacu, mupanze neza kababu. Urabona ukirawo ntabaziye munsi, ariko ga namwe ntiba mufite ubwenge, ntabwo mwa mwabishizemo kubera ko gihaseba. Yego yasebye, bandi umugabo w'umunebwe, si cyane kwa umugabo w'umunebwe yasebye yagiye hanze, ariko n'umuhungu ntiyasigaye nawe yasebye. Umuhungu amakosa yakoze nawe wa muhungu ni gufata video iwanyu. Turacyari kuri iyo ngingo kwanza y'intara. Reka urabona ahantu bizayipfira, tuze tubwizanye ahantu ko turabwizanye. Umuntu w'umugabo siko umugore, umugabo w'umugore wiwe nyine, kuko ufite madame wawe, umugabo akitora akandikira message umugore w'umuntu, uzi ko uwo mugore ari kumwe n'umugabo cyangwa se niba ari kumwe nibaba, ariko uzi ko ari umugore wiwe, ukamwandikira amajambo utagakwiriye kumwandikira wewe, ahubwo ari amajambo intime yiwe n'umugabo wiwe, siko wewe ukayandika ukandikira uwo mugore, aho bipfiraniye kandi nawe ufite wowe yabwira. Urumva ese ibyo ubimwandikira ubugamije iki, ubushaka iki, kugira ngo aho mugenda kuri video, siko hari aho muba mwarahereye, siko hari aho muba mwarahereye. Ariko kandi rero kuri kw'Imana umuntu azaza kukubwira uzobesha wese ngo uramukunda ufite nyabeza wawe, uzoba wamubesha. Naje nzabwira ngo ndamukunda mfite iragaba wanje, nzaba namubesha. Ibyo ngibyo by'ububandi bwanje nawe ukagira ubwawe, ariko muza mugenzi iriya mukagenda mukagarira uzi ko wawe ahari. Muri make igihari ni abagore baza bashukwa nk'abana, reka nabo ngaruke baza bashukwa nk'abana, siko nanjye ndabyemera. Ariko kandi abagabo nabo bagomba kuza kuko utokenera ko umugore wawe aseba. No iwe wamushakaho inyungu mado aba afite ibyo amushakaho, siko kuri ko mutaza mu agaciro, ariko namwe icyo icyo namwe mutekereza ni uzi umenya ko malipo ni hapa chini ya juu, umenye ibyo wakoreye mugenzi wawe fende nawe bazabigukorera. Yego jewe mugenda bikoze, wa mubabaro wumva mu gihe ubona bandikiye umugore wawe gusa akajambo gusa gatoya tuzi twese, sheri musaza waje anyita sheri, inda bamdoga akanyita sheri, sokora akanyita sheri, tikorosha ko tuvuge ko ari akajambo rusange, ako kakakubabaza ugasanganya umugore wawe ubundi mugabo yakamwandikiye. Iyumvire rero nk'iki kintu kiremereye gutya gishikiye umugore wawe, ararakaye. Noneho reka mbabwire bene data, ntabwo twokwirasira abana baramu bacu, kambite baramu bacu kuko bafite abagabo babo. Ni ukuri ntabwo navuga ngo abagore bacu ni bafite intege nke gusa. N'abagabo kera umugabo iyo yatangiye kwandikira bene izo message umugore w'abandi uzi ko yicaranye n'umugabo we swate, kandi uriya mugabo, kandi uriya mugabo uhawandika abashaka kugirira nabi umugabo w'uriya mugore. Kera wasanga wowe wa muhungu we nawe Bosco Bose na Bosco ufite n'amazina agiye gusa, ufite uburara kandi ko muratukisha, mugende mwitonda, ko muratukisha, turabazi. Abenshi babaye hano, abandi babaye ahandi. Please, ivyo bintu si uzabatwaye muri Amerika. N'abanyamurenge, ariko kuvuga ngo imfura y'umunyamurenge, imfura y'umunyamurenge ngo karabona nk'ivyo bintu, umwuzukuru wawe cyangwa umwana wawe. Ariko hari ikintu bibagiza iyi social media twaje, kandi ibi bintu ukubira bite nimba we warabijimije Bosco azobibona mu myaka 70 iri imbere. Ya, ni ikintu tugomba kwitondera cyane. Kibi kigano twadukora nyuma y'imyaka 20 kizoza cibura YouTube yonyine izibizana ikabyereka abuzukuru bawe. None abantu bakora ubuhehesi b'abagabo b'abasore, abasore mugende mushaka, sibyo? Aho kuvuga ngo ubukore usenye urugo rwa fofo, genda ushaka. Navuga tumutwerere tari muri Amerika, muri Amerika se ni bari abanyamerika nabo ngo baza. No ndahumiwe. Mu minsi ishize baravuze ngo abagore bo muri Afurika ngo impamvu ngo batama video hanze ngo iki n'ibiki, ngo baba bashaka ifaranga, baba bashaka ifaranga, baba bashaka ese bari muri Amerika bo bashaka. Ariko tugerageje tugarura ama video wenda yacicikanye kumbu ayo hanze niyo menshi, ni ukuri pe, ayo hanze. Ahubwo nasanzwe byari mu bisubizo aza damarara mu bintu zose yo bikora. Urabona iyo umuntu afite ifaranga agira kamere, aravuga ngo ifaranga zaziza zikagaragaza ingeso zari zihishe. Ese ni Paul wavuze ngo yamenye kwitwara mu gihe ci iyo jambo rizarivaya, ngo yamenye kwitwara neza mu gihe cy'ubukene no mu gihe cy'ubutunzi no mu gihe ashonje no mu gihe ahaze neza, mu gihe arimo nyine akamenya kuzitwaramo. Rero umuntu aba afite izo za kamere ze cyangwa izo ngeso ze muri zo zarahishwe n'ubukene, hari igihe agera mu mafaranga akumva akingiwe n'amafaranga, akazumva ari ikintu cy'igihangange ku buryo yakora ikintu icyo ari cyo cyose, ngiwe yumva ko ntacyo bitwaye. Njyewe nanenze abagore, ariko mureke kandi nsubire mbagarukeho ndange nanenze abagabo, mureke ngaruke no ku bagore duhane inama, siko? Abagore turi mu kwiruka tukizera ubwana bw'ubu. Iyo batwizeraga abagabo, urabona kwizera umugabo no kwizera agasore, byibuze umugabo muba muri nko muri umugabo nawe ati umugabo yotinya ko agira, kandi kameme bayibona nawe ugatinya ko umugabo wayibona. Kameme n'igihe bigiye hanze, tw'ingimbi tutarashaka, n'igihe bigiye hanze, n'igihe bigiye hanze birasuzuguritse, biragaye ko kubona umugore uri nkaje uri nkawe n'akana k'agasore kangana kuriya, ni ukuri pe biragayitse. Ubushize twari twabivuzeho na Mutesi, tibasi baza babikora n'abagabo, apana ubwana bw'ubusore butoya. Iyo mpanuro tubahaye ni ukuri, utegere neza, urumva aka kantu none we umusukogoteye ntabwo tubabwiye umugeni kanambure, reka nambure uwo byananiye kuko hariho umuntu mwe muzi ko hari umuntu uba ugira ingeso yananiye pe, kandi turamukira n'urubanza, iyo ni ingeso yamunaniye, ahubwo ni no kumusengera. Ariko kandi kameme mu gihe wananiwe, reba n'imyaka y'umuntu, reba n'imyaka y'umuntu, ndapfuye kuriya no kwisuzugura, uzi ko neza bariya bana kuba barataye iriya video hanze, baravuze ati umuntu w'umugore ni gute, ntacyo bati ni gute, nta rugo bafite ntaki. Rero abagore tugende twiha agaciro, twirinde kwizera abagabo b'abandi, ko ari ba shangazi na ba nyoko wanyu. Umugabo urabona umugabo wanje ashobora kugira isoni zo guta abe niyo twakoragana, ntashobora gutinyuka guta video hanze kuko aba yitaye hanze. Musaza wanje ntabyo yokora, ariko nk'umuntu rubanda tudafite icyo duhuriyeho, yoga isoni zo guta video yanjye hanze. Bibazaho umuntu w'umugabo, sibyo? Aho umuntu w'umugabo ahisha umugore we password, cyangwa ugasanga fata microphone, cyangwa ugasanga muri telefone y'abamama cyangwa abakobwa cyangwa abagabo cyangwa abasore harimo amagufuri nka 30. Hariho amashambura afunze umugore atogeramo n'abana batogeramo, niwe gusa. Icyo kintu ni icyo kintu giteye amakenga. Noneho byazagira ku kintu cy'abagabo n'abagore. Turashaka kuvuga umusore, ntabwo abasore tubashigikiye, ariko kandi hari imyaka abasore bageramo ugasanga nyine sinzi ukuntu bimeze, ariko nk'umuntu w'umugabo, umuntu w'umugore ugendana ibintu muri telefone nawe ubwawe utizeye, ugira amakenga umwanya n'umwanya ko umuntu atora telefone yawe. Ubona abantu bene abo ngabo, urabona ko wari uhaye Mado telefone yarayifashe hariya, ukaguma igitima kimeze gutya, ubona igizeho icyo ngo yoba ngo ahagira utahareba. Niyo mpamvu bazashiramo amagufuri. Amagufuri aruzuye. Ngo wa muntu yo kwandika message ikamuhitiraho. Abo bantu kweri ntibibubahishije habe namba. Nawe musore ubikora kuriyangiriza mu mutwe, kuko ugiye kuba umugabo, ugiye kuba umugabo iri imbere. Reka uvuge kano kantu nubwo gasa n'agateye isoni, hari iki kintu cy'ayo mavideo y'urukozasoni abasore bagendana mu matelefone yabo. Byo maze kuganira, nzanganira n'abajene, nze kuganira n'abasore benshi. Abo basore babaswe n'ipepu ryitwa masturbation. Ni ukuri ko Imana ni ibintu biteye ubwoba, ibintu bibabaje, ku buryo nawe usanga bagize mu mago yabo bakagira ikibazo, ugasanga byagenze nabi, atabyara. Byavuye hehe? Iriya wariyangirije mu bwonko kuva mbere, kuva kera, ku buryo ubanye n'umugore wumva utabumbwe nawe, ukaguma mu twa tundi twawe twa kera. Twikebuke rero, dusubire inyuma, twitekerezeho, tube imfura inyangamugayo, n'ubukristo tubushireho. Abadukurikirana kuri Mado TV show, mu by'ukuri urabona ko abana ba mama, sorry, umuntu wadutumiye ni Anike Mutesi, ariko uyu nawe afite ni Mado TV show. Mado TV show, njye muranzi mugende mukore subscribe, mugende mukore subscribe na share na comment, kuko ari agaciyemo. Izo uno mama avuze Anike nibyo, kubera ko icyo uja kuba cyo ntugitangira ukigezemo, ugitangira kera. Niba ushaka kuba imbwa nziza, ubu nyine umurizo kuramera. Urakabwana keza, urakabwana keza. Muri abana babi. Oya, niko kuri. Huduma yaravuze, Huduma yaravuze ngo Amerika ndizigufasha kuba imbwa nziza, ngo canke ikagufasha kuba umugabo nyamugabo. Ni ukuvuga ngo uko ico waba ushaka kuba cyo kuracitoza. Izo uno mu mama avuze ni ukuri, atanze impanuro ikomeye cyane. Mushobora gutekereza ngo bano ba mama munaje ngo twaje kuvuga ibintu z'uburofu. Turi abantu b'abagabo kandi bafite aho bashatse, bafite aho bavuka, ariko icyatwisha Abanyamurenge ni ibintu byo kubona ibintu tukama twororosa, tukarema isoko ngo nuko ngo birasha. Nibyo biba bitumara, nibyo biba bitwangiza, nibyo biba bitumara. Guzo dukorera mu gwihisho. Urabona ko no tuza tukavuga hano ba Masimba baza bivugira ngo ni birara n'ibisangwa, bazavuga ni ibisangwa, ngo ni ibisangwa ni ibiki. Urabona uri uvuga ikintu akakivuga uko cyakabaye, atanga impanuro ku buryo bugaragara cyo mu Kinyamurenge, amubona nk'ikirara. Ariko se twatugeso twihishe, ariko uriya ntaho kumuvogera, bijya muzamwikirana, bijya muzamwororosa, nibyo bibi. Ntawapfa kuvogera, ntawapfa kuko uriya kwa Masimba ntawapfa kumuvogera. Ya mureke mbabwire, hari muza mutandukanye ibintu zo gushaka views no kugira mu by'ukuri bisigaye bitugayisha. Hari ahantu twageraga bakubona, je harantu nabaye iriya za Uganda, bakavuga ngo Abanyamurenge turabubaha, turabubaha, muri abantu basenga, muri abantu basenga. Ariko ibintu abana bacu baba banyuza kuri media gutya tumaze kugira. Mu minsi ishize hari Umurundi wambwiye umuntu kuri kw'Imana ugendize ngano ngo nta ngo sinari nzi ko nk'Umunyamurenge umugabo w'Umunyamurenge azaboreka. Ngo twari tuzi ko byibera mu rushengero gusa, mu mutima ati cyo kubwira, cyo mubwira yo bigeze. Akuzi gutangira neza ukusa nabi. Wacu karampamagara. Asha my way. Number 1 we. Number 1. Hariho number 2. Mumpangurega mbaze nikaye. Hariho Mumbesa ko kandi. Oyewe. Apana. Yewe no baye kaperi na chance. Wahise none karamwita ngo yewe. Ye mutwe mutubabarire turi twebwe twashatse ke. Ese ninde wavuze ejo bundi? Ngo baby. Ninde wavuze Aya, ko ega sindakwita umugore Ninde wanjye. Pasiteri nabonye ejo bundi wavuze ngo abana be ngo baramubwiye ngo se papa kubera ko ngo Iyo nayo ni utazihamagara topic murayizanye. None utazihamagara ngo None vuge gute? Urita umugore ngo yewe. Vuge gute? Yewe ninde? Yavuze ngo yewe n'umugore yamuvuga ngo yewe. Urumva? Mureke mbabwire, twebwe turi indowa z'amapenge, apana izo z'ubu nyine. Ayaye, kandi mbwere mubivuge, ese abo ubu nyine n'abakera n'abaye bubatse tutabeshanye. Nyuma mutuzanira amanyambo. Za baby. Muratuzanira ibintu bya fake. Noneho dore ngo mureke mbabwire ibintu byinshi ibintu. Mwubakiye kuri yewe. Za bebe. Umusore ari mu gokongo hariya yakwita bebe. Nawe ukamuteta. Urahora ukangura ibebe. Ngo bebe. Ngo bebe ngo kuramo Uri bebe Isabella. Abiki. Nibo kubona ababi. Ya karagaciyemwo. Ya ninde warufite. Yo none nzavuga gute? Uzavuga sheri. Vuga cyane gahunda. Sheri. Wa undi yaravuze ngo warinza saza batarasangira n'umugore. Ayi. Ibintu by'iwacu no kurya imbwa zamubigaye hamwe n'ibibi handi ni byiza. Ariko guhamagara umugore sheri ntabwo ari bisobanura ko mutibagije ko hari abazabahamagara mu bwisho. Gute? Hano mikrofone se kwayikura. Hano muri rusange. Tiba ntahamagare gushira. Ariko iri sheri kaba sheri. Urabona biriya byiriya nibyo bikomeye gusumba ibindi. Asante. Nibyo bikomeye. None ko muri abamubwira ngo nama mpamagara umugore nani kumusheri. Kamera ngo sheri none. Berekega ko dukundanye. Birabivuze. Sheri bigusheri bisobanura gukundana. Nzana ngi topic. Umuya. Jewe wari umuntu ugeze kumpamagara. Nukuri kandi ko simbeshirana kuri kamera. Kandi conzi nawe kino kiganiro arakibona. Arambwira ngo sikwereke ndaza postinga umugore. Naje cyo bazokinzi sanzwe. Mu busanzwe. Nuko ari iki kizungu cyaje novuga ko ari iteranyuma si iterambere. Ibintu byanyu biri intime z'urwo rwawe z'umugabo wawe. Ni ibintu byiri indani. Siko indani iriya umuntu wari we wese adategerezwa kumenya. N'abana bwawe. Kabwo ari abo kwanika hariya. Ikintu uhaye agaciro. Njyewe mu busanzwe simfite abavandimwe batari hano hafi ariko uzareba ntibakunze kuja ku masitati. Muri yego ndabashiraho n'urukumbuzi kweri rwabo byanze. Ariko njyewe umuntu nyine nyumva kuri jewe ufite agaciro pe. Si ukuvuga ko abandi nshiraho bataraba agaciro. Uwo muntu uramuhungabunga. Urukundo rw'irindane mu mutima. Yego bitavuze ko nabashiraho batabakunze, umwe wese agira uburyo bwo kugaragaza urukundo rwiwe. Ariko njewe kubwanje si uko nguko. None se ibaze nukuri umuntu je yarambwiye nukuri arambwira ngo kubera iki mufashe umugore wanje kuri stade. Nimba wendaga yaratekereje simbizi. Jewe na twabitanga itwa tubivuga. Nkurupe tanga nukuri. Jewe urabizi ukunda gukora mu ma église cyane atandukanye. Ngo mama turabakozi b'Imana, aba n'abakozi b'Imana hano twebwe hano ni ibintu bibi. Dutanga inama kandi tuba turi mu kazi. Ariko urukundo ni rwo mu mutima. Urukundo noza kugaragariza hano. Yakuvana bato kumecho. Mwatamuka kubitana. Nk'abajyagenda bafatanye gutya amaboko mwibarabara. Ukazura amfashe gute. Ngo bazatongana ngo umugore ngo yatinze ngo babitegura bagiye kuri mariage umugabo akambwira ngo ndindira ako nange muzamutinda cyane. Kwisondora pe kandi akenshi buri munsi. Akenshi kweli abagabo bakunze kubirakariramo nanje ndimwo je wanje agira gahunda kamukereza panyisokoza panyisiga. Hari umwe numvisha avuga wiwe noneho kugira ngo yirinde izo ngizo ngo nimba baje mu bukwe saa 10 ngo azamubwira saa 8 ngo turagenda ngo saa 8 akamuha amasaha abiri yo kwitegura yawe ngamuha. Ya ico kintu abantu bari mucitiranya vraiment stati mugani mushire kuri stati ubundi stati ijaye ibintu za business n'utwana twawe dushiraho bisangiza abandi nyine bibi. Ariko hari abantu bazashaka kubisata ibintu byabababaje. Ngo bakeneye kukubwiriramo bikomeri ntabwo ari byiza. Ese kiriya kintu cyo cyo gufata nko wasohotse nk'ahantu cyo kurya ukamushira amasahani kuri stati. Kivuge. Ese ni kibi? Ni kibi? Ngaye vuga Mado. Ni kibi? Apotre Gitwaza yaravuze. Apotre Gitwaza yaravuze hari ikindi kintu nza kubabwiraho abagore mwanzanye ariko muransubiza Turakubona. Ibaze kuvuga ngo uri kumwe n'umuntu w'umuturanyi udafite n'ibyo kurya, umuturanyi ntafite n'ifu yo gucumbira abana, noneho wowe ufashe inyama, ufashe amafiriti, ushize kuri sitade. Birababaje. Ico kintu Ibyo ngibyo ntibiba biri mu bwenge ariko. Nyine ukuri bo abazabikora mubikora, ariko mumenye ko kuri bamwe si byiza, si byiza gufata indya. Biriya icyo twabivugaho ntabwo ari byiza pe. Si ngombwa ngo nimba asohotse yego nshobora kugera ahantu heza nkifotoza ngapostinga nk'ahantu. Ifoto yo ndabizi ko ariyo sinzi ko njyewe nogera ku rwego rwo gufotora n'ibyo kurya, mupostinga ibyo kurya. Okay, urumva biratandukanye. Hariho ibyo dukora nk'akazi dushira kuri YouTube, ariko gufotora ngo wariye ngo wahaze ugashyira kuri stati no, si byiza. Turacari kure. Ibaze ngo uraza kuri kamera ngo wahaze, nta wagaburiye. Ikindi kintu nenga abagore mu nyumva mu by'ukuri nta make mufite. Oya abagore namwe ni kuri ibintu bimwe ngabo nyuma y'amezi 4 araje kuri kamera ngo ngahe, amezi 5, amezi 9 yogera ntivuke. Reka tubivuge tubitsinde, tubaturiraho ibintu bimeze nabi ntivuke n'izo ifoto zuzuye. Maduko yavuze ngo umwe wese agira ukuntu ateye, hari ibimushimisha ibigushimisha sibyo binshimisha. Jewe nka Mutesi izo bintu sinobikora siko, kandi si ukubera ko nkeciye gusumba abandi, si nuko ndi mubi gusumba abandi, si nuko ndi umuturage cyane, ariko kandi umwe wese agira ibimushimisha. Ariko impanuro ni iyihe? Nje kuri njewe ntabwo ari byiza. Ibaze ibaze aho umuntu w'umugabo, sibyo, aho umuntu w'umugabo ahisha umugore we password, cyangwa ugasanga fata microphone, cyangwa ugasanga muri telefone y'abamama cyangwa abakobwa cyangwa abagabo cyangwa abasore harimo amagufuri nka 30, hariho amashambura afunze umugore atogeramo n'abana batogeramo, niwe gusa. Icyo kintu ni icyo kintu giteye amakenga, Noneho byazagira ku kintu cy'abagabo n'abagore. Turashaka kuvuga umusore, ntabwo abasore tubashigikiye, ariko kandi hari imyaka abasore bageramo ugasanga nyine sinzi ukuntu bimeze, ariko nk'umuntu w'umugabo, umuntu w'umugore ugendana ibintu muri telefone nawe ubwawe utizeye, ugira amakenga umwanya n'umwanya ko umuntu atora telefone yawe. Ubona abantu bene abo ngabo, urabona ko waruhaye Mado telefone yarayifashe hariya, ukaguma igitima kimeze gutya, ubona igizeho cyo ngo yoba ngo hagira utahareba. Niyo mpamvu bazashira amagufuri aruzuye ngo wa muntu yo kwandika message ikamuhitiraho. Abo bantu kweri ni ukuri ntibibubahishije habe namba. Nawe musore ubikora kuriyangiriza mu mutwe, kuko ugiye kuba umugabo, iri imbere. Reka uvuge kano kantu nubwo gasa n'agateye isoni, hari iki kintu cy'ayo mavideo y'urukozasoni abasore bagendana mu matelefone yabo. Je maze kuganira, nzanganira n'abajene, maze kuganira n'abasore benshi. Abo basore babaswe n'ipepu ryitwa muri Imana, ni ibintu biteye ubwoba, ibintu bibabaje, ku buryo nawe usanga bagize mu mago yabo bakagira ikibazo, ugasanga byagenze nabi, atabyara. Byavuye hehe? Iriya wariyangirije mu bwonko kuva mbere, kuva kera, ku buryo ubanye n'umugore wumva utabumbwe nawe, ukaguma mu twa tundi twawe twa kera. Twikebuke rero, dusubire inyuma, twitekerezeho, tube imfura inyangamugayo, n'ubukristo tubushireho. Abadukurikirana kuri Mado TV show, mu by'ukuri urabona ko abana ba mama, sorry, umuntu wadutumiye ni Anike Mutesi, ariko uyu nawe afite ni Mado TV show. Mado TV show, njye muranzi mugende mukore subscribe, mugende mukore subscribe na share na comment, kuko ari agaciyemo. Izo uno mama avuze Anike nibyo, kubera ko icyo uja kuba cyo ntugitangira ukigezemo, gutangira kera. Niba ushaka kuba imbwa nziza, ubu nyine umurizo kuramera. Uri akabwana keza. Uri akabwana keza. Muri abana babi. Oya, niko kuri. Huduma yaravuze. Huduma yaravuze ngo Amerika ndizigufasha kuba imbwa nziza, ngo cyangwa ikagufasha kuba umugabo nyamugabo. Ni ukuvuga ngo uko ico waba ushaka kubaco kuracitoza. Izo uno mu mama avuze ni ukuri, atanze impanuro ikomeye cyane. Mushobora gutekereza ngo bano bamama munaje ngo twaje kuvuga ibintu z'uburofu. Turi abantu b'abagabo kandi bafite aho bashatse, bafite aho bavuka, ariko icyatwisha Abanyamurenge ni ibintu byo kubona ibintu tukama twororosa tukarema isoko ngo nuko ngo birasha. Nibyo biba bituma reka nibyo biba bitwangiza, nibyo biba bitumara guzo dukorera mu gwihisho. Urabona ko no tuza tukavuga hano ba Masimba baza bivugira ngo ni birara n'ibisangwa, bazavuga ni ibisangwa ngo ni ibisangwa ni ibi. Urabona uri uvuga ikintu akakivuga uko cyakabaye atanga impanuro ku buryo bugaragara cyo mu Kinyamurenge amubona nk'ikirara. Ariko se twatugeso twihishe, ariko uriya ntaho kumuvogera, bijya muzamwikirana, bijya muzamwororosa, nibyo bibi. Ntawapfa kuvogera, ntawapfa kuko uriya kwa Masimba ntawapfa kumuvogera. Ya mureke mbabwire, hari muzamutandukanya ibintu zo gushaka views no kugira mu by'ukuri bisigaye bitugayisha. Hari ahantu twageraga bakubona, je harantu nabaye iriya za Uganda, bakavuga ngo Abanyamurenge turabubaha, turabubaha, muri abantu basenga, muri abantu basenga. Ariko ibintu abana bacu baba banyuza kuri media gusa tumaze kugira. Mu minsi ishize hari Umurundi wambwiye umuntu kuri kw'Imana kugendize ngano ngo nta ngo sinari nzi ko nk'Umunyamurenge w'Umunyamurenge azaboreka. Ngo twari tuzi ko byibera mu rushengero gusa, mu mutima ati cyo kubwira cyo mubwire yo bigeze. Akuzi gutangira neza ukusa nabi. Wacu karampamagara. Asha my way. Number 1 we. Number 1 hariho number 2. Mumpangure gambaze nikaye. Hello? Itaba. Hello? Yewe ndi muri interview, ndi kuri kamera rinjya gatoya. Wentacho sorry bari bampamagariyemo. Hariho Kumbesa ko kandi. Oyewe. Apana. Yewe no baye kaperi na chance. Wife wiwe none karamwita ngo yewe. Ye mutwe mutubabarire turi twebwe twashatse kera. Ese ninde wavuze ejo bundi? Ngo baby. Ninde wavuze? Aya ejo sindo kwita umugore wanjye ngo baby. Pastor nabonye ejo bundi bavuze ngo abana yo ngo baramubwiye ngo se papa kubereke ngo utazahamagara. None utazahamagara ngo none vuge gute? Urita umugore ngo yewe. Yewe ninde? No yavuze ngo yewe n'umugore yamuvuga ngo yewe. Urumva? Mureke mbabwire twebwe turinda waza amapenge apana izo z'ubu nyine ayaye kandi mbwene mubivuge. Ese abo nyine n'abakera nabaye bubatse tutabeshanye nyuma mutuzanira amanyambo za baby muratuzanira ibintu bya fake. No ndareka mureke mbabwire ibintu byishimiye mubakiye kuri yewe za bebe. Umusore ari mu gokongo kari yakwita bebe nawe ukamuteta urahora ukangura ngo bebe ngo bebe ngo kuramo agashati Isabella abiki nibo kubona ababi ya karagaciyemwo ya ninde warufite yo none nzavuga gute uzavuga sheri vuga cyane gahunda sheri wa undi yaravuze ngo arinza saza batarasangira n'umugore. Ayi ibintu by'iwacu no kurya imbwa zamubigaye hamwe n'ibibe handi ni byiza. Ariko guhamagara umugore sheri ntabwo ariko bisobanura ko mutibagije ko hari bazabahamagara mu bwisho gute hano microphone se ko wayikura hano muri rusange tiba ntahamagare ngo sheri ariko iri sheri kaba sheri urabona biriya byiriya nibyo bikomeye gusumba ibigaragara. Nibyo bikomeye none ko muri abamubwira ngo nama mpamagara umugore nani kumusheri none mberekega ko dukundanye birabivuze sheri bigusheri sobanura gukundana nzana ngi topic umuya jewe ari umuntu ugeze kumpamagara nukuri kandi ko simbeshirana kuri kamera kandi conzi nawe kino kiganiro arakibona arambwira ngo sikwereke ndaza postinga umugore naje cyo bazokinziza kandi none kandi nukuri Imana imbabarira nanjye nkumva nabi. None se kuba ndapositinga umugore, je ndamusumira, sibyo? Abana nkabagurira, nkigisha abana zose, ibintu byose turebezwe nkabikora. None gushira kuri stati hariya amafoto ya 500 mba nshaka kubereka iki? Reba hano, njyewe mu buzima busanzwe nanjye sinakuriye iriya mu bijumbo nubwo nahavukiye, siko? Ariko turi abantu hafi hano kuri Kivu. Wabaye buvira umwe, uvira urakerebutse mama. Ariko ni ukuri ko Imana uwombwira ngo mute kubu nyine bokubwira ngo ikigaragaza ko ukunda umugabo wawe iyi stati, njyewe simukunda ari aho ngaho, cyo mfata icyo cyaha noharura iminsi namupositinze mu mwaka, siko? Kandi abahana mu mutima indani, kandi ndamwubaha ndamukunda, ariko hari ibintu bimwe twafashe nk'ibisanzwe mu busanzwe, ni uko ari iki kizungu cyaje, navuga ko ari iteranyuma si iterambere. Ibintu byanyu biri intime z'urugo rwawe z'umugabo wawe, ni ibintu byiri indani, siko? Indani iriya umuntu uwo ari we wese adategerezwa kumenya, n'abana ubwabo ntabwo ari abo kwanika hariya ikintu uhaye agaciro. Njyewe mu busanzwe simfite abavandimwe batari hano hafi, ariko uzareba ntibakunze kuja ku masitati. Muri yego ndabashiraho n'urukumbuzi kweri rwabo byanze, ariko njyewe umuntu nyine nyumva kuri jewe ufite agaciro pe, si ukuvuga ko abandi nshiraho batari ab'agaciro, uwo muntu uramuhungabunga urukundo rw'irindani mu mutima. Yego bitavuze ko nabo bashiraho batabakunze, umwe wese agira uburyo bwo kugaragaza urukundo rwiwe, ariko njewe kubwanje si uko nguko. None se ibaze ni ukuri umuntu uje yarambwiye, ni ukuri arambwira ngo kubera iki mufashe umugore wanjye kuri stati, nimba wendaga yaratekereje iki simbizi, jewe twabitanga twa tubivuga nkurupe tanga nukuri. Jewe urabizi ko nkunda gukora mu ma eglise cyane atandukanye. Ngo mama wowe nguko ngo wambaye urupeta ngo warikuye, ndamubwira ni papa wawe wari unyambise, none ngo we ntabwo wamwambise, ndamubwira ngo nararumwambise, none ngo kubera iki watagwambaye, ndamubwira genda umubaze. Urabyumva si je jenyine, si ukuvuga ngo warakwanze, si ukuvuga ngo si jenyine, turi abakozi b'Imana, aba ni abakozi b'Imana hano, twebwe hano ni ibintu bibi, dutanga inama kandi tuba turi mu kazi cyane, ariko urukundo ni urwo mu mutima. Urukundo noza kugaragariza hano baratongana ngo umugore ngo yatinze, ngo babitegura bagiye kuri mariage, umugabo akambwira ngo ndindira, ariko namwe muza mutinda cyane. Akenshi kweli abagabo bakunze kubirakariramo, nanjye ndimwo, jewe wanje agira gahunda kamukereza panyisokoza panyisiga. Hari umwe numvisha avuga ngo iwe noneho kugira ngo yirinde izo ngizo, ngo nimba baje mu bukwe saa 10 ngo azamubwira saa 8 ngo turagenda, ngo saa 8 akamuha amasaha abiri yo kwitegura yawe ya ico kintu abantu bari mucitanya vraiment stati mugani mushire kuri stati ubundi stati ijaho ibintu za business n'utwana twawe dushiraho bisangiza abandi nyine bibi, ariko hari abantu bazashaka kuri stati ibintu byabababasha ngo bakeneye kukubwiriramo bikomeri, ntabwo ari byiza. Ese kiriya kintu cyo gufata nko wasohotse nk'ahantu cyo kujya ukamushira amasahani kuri stati kivuge. Ese ni kibi? Ni kibi? Ngaye vuga Mado. Ni kibi? Apotre Gitwaza yaravuze. Apotre Gitwaza yaravuze. Hari ikindi kintu nza kubabwira abagore. Mwanzanye ariko muransubiza yatwa. Ibaze kuvuga ngo uri kumwe n'umuntu w'umuturanyi udafite n'ibyo kurya. Umuturanyi ntafite n'ifu yo gucumbira abana. None wowe ufashe inyama, ufashe amafiriti, ushize kuri stade. Birababaje. Ico kintu. Ibyo ngibyo ntibiba biri mu bwenge, ariko bo abazabikora mubikora, ariko mumenye ko kuri bamwe si byiza, si byiza gufata indya biriya. Icyo twabivugaho ntabwo ari byiza pe, si ngombwa ngo nimba asohotse yego nshobora kugera ahantu heza nkifotoza ngaposta nk'ahantu ifoto iyo ndabizi ko ariyo sinzi ko njyewe nogera ku rwego rwo gufotora n'ibyo kurya. Mupositinga ibyo kurya. Okay, ico. Okay, urumva biratandukanye. Hariho ibyo dukora nk'akazi dushyira kuri YouTube, ariko gufotora ngo wariye ngo wahaze ugashyira kuri status, no, si byiza. Turacari kure. Ibaze nko uraza kuri kamera ngo wahaze, ntawe wagaburiye. Ikindi kintu nenga abagore mu nyumva, mu by'ukuri nibwo bwa mbere koze ikiganiro ndi hagati y'abagore babiri baba bampata ibibazo. Bene data, murabona ko abagabo bagenzi baje mu kiganiro mukirebe, mukirebe kuko nabahagarariye nabanenza, ariko kandi ngomba kubahagararamo nk'abagabo, kandi ngomba guhanura n'aba bamama abagore ntizashaka kumera neza. Umugore rero nkunda kuvuga ngo abamama umugore bisigura ko none papa Isabella aguhamagaye ngo mugore muzane icyo gikombe umererwa neza. Uretse n'umugore hari ukuntu akana kanje gakunda kuvuga kubera kutamenya cyane ikinyamurenge cyangwa se kataramenya kuvuga. Papa azamubaza ko kamaje ngo ese mama ngwinde ngo nyoko, akaba nyoko ko ari ikintu kindi umugore na nyoko. Ikindi kintu je nanenze ku mama kibi je ntanza numva nta butumwa burimo, ariko tubireke muza muja muza mutwita mwarangiza mukaba muja kwifotoza amafoto mutarabyara, mufasha abagore baje kunda. Twebwe je niba ariko nashatse itonde inza mbona jewe ntabyo nokorera umugore waje, kandi nawe nicyo bimbwira ngo tizonabaho. Nza ntekereza ngo nuko twashatse wenda twebwe kera, kandi amafoto basigaye bayakoreshaga bakayabika. Ufashe umugabo ufashe kunda kiriya kintu mukivuga heki Madonna abanza asubize. Je cyo numva buriya abantu bateye kwinshi musirimuke ko noneho ndahumye kabamva nkubwire, buri muntu afite uko Imana yamuremye, afite uko ateye. Inda izihishwa wewe erega bazerekana ababyaye. Wewe ushobora kuba utabikunda ariko uriya akabikunda. Wewe ku bwawe nka Mado niki ubivuga kandi ntubeshe ngo ubwo turi kuri kamera. Njyewe simbeshe, umugabo wanje biramutse mubokeye nko kwifotoza ku bwanje, umugabo bimubohoke iwe bimubohokeye ku bwanje je numva nta kibazo. Niki ugiye gutanga hariya kuri stati ugiye kubwira ingumba ko wowe wabyaye, ugiye kubyara? None se umugore wawe yabyaye ntuzumushira kuri stati ko yabyaye? Impamvu hashima Imana kugira ngo n'abamushenge bari okay, babone ko twungutse umwana mu muryango, simpisha umwana wavutse nabo, ariko uwakoresha inda hariya ntuzikirimo kandi aba yabyaye aba yamaze kubyaraga. Ariko Mado harabaza ko hari abantu baza bashiraho afite inda ntoya kamagira ngo katremwa agira gusimwa yagira uke ngo wimwa izina ryaye. Oya kiriya nacyo icyo ngicyo si cyiza, si cyiza kiriya, ariko muza nyine n'uruda ubafashe guca kuri kamera. Ariko se mwagiye muri kabene, hari abagabo bazapfukama bakayisoma. Nuko tudafite amakeya wenda twebwe nta keya dufite wa Bene na Chance nta makeya mufite. Oya abagore namwe nukuri ibintu bimwe muzamukora ngabo nyuma y'amezi 4 araje kuri kamera ngo ngahe amezi 5 amezi 9 yogera ntivuke. Reka tubivuge tubitsinde baturiraho ibintu bimeze nabi ntivuke nizo ifoto zuzuye. Maduko yavuze ngo umwe wese agira ukuntu ateye, hari ibimushimisha ibigushimisha sibyo binshimisha. Je nka Mutesi izo bintu sinobikora siko, kandi si kubera ko nkeciye gusumba abandi, si nuko ndi mubi gusumba abandi, si nuko ndi umuturage cyane, ariko kandi umwe wese agira ibimushimisha. Ariko impanuro ni iyihe? Je kuri njewe ntabwo ari byiza. Noneho yakantu ngiye gukora, ngiye kubaza ikibazo kandi ari jewe mushitsi. Mubaze. Tugiye kurangiza ikiganiro nubwo twagitanga karagaciyemo mu by'ukuri. Twebwe turi hano ukabona ko hari abantu twofasha, sibyo? Hari abantu twofasha. Tugiye gukora conclusion y'ibiganiro twakoze, sibyo? Abasore n'abagabo mugende mwesha agaciro abakozi b'Imana. None ko tutavuze ku banyamakuru bazabaza bagira tubahanura nabo bazabaza basisiriza abandi. Abanyamakuru Ejo bundi hari abashize linki ya Fofo ku rubuga rwanje, sibyo, rwa YouTube. Mbona Abanyamerika ko barampamagara cyane ngo ibi bintu, umva hari ukuntu umuntu aza gukora fanatisme utabanje ngo wenda ukore analyse ngo umenye. Ariko twebwe twababwiye ngo twaje hano, sibyo, ni ukuri gutanga impanuro. Aba ni abamama twubaha, kandi ubu ukora ukunda baza babwire n'akandi kantu mwe mutazi. Bazi ko muri ibiraraga. Rahira kweli. Ariko mana yanjye, narabagiye ngo umunsi naje. Reka je mvuge kuri uyu nguyu kwanza, maze mvuge kuri uburyo bwaje. Uyu ni umumama, ni umukozi w'Imana, kandi mu minsi mikeya, mu minsi mikeya azo bafite ishinga. Uyu uri hano mu bumoso bwaje muzamumubona mu makonseri, mu album. Simvuze ngo kuja muri korali, niko umuririmbyi, simvuze ko kuba umuririmbyi no kuba umukristo, ariko umuntu ufite ikibazo kuri aba bamama baserukiye abandi ashira ukuboko hejuru. Shiraho turebe. Andika aho hawe. Mva nashira ukuboko wewe wawe uja kuza. Kwa abantu bakamakuta message. Ngo je ngo ndagifite akamagu akuhindura. Wewe wawe uja kuzamura. Ngaye kuzamura nta kibazo, turihangana. Mu byukuri sinzi kiganiro negeze kupostinga. Amaze umugabo umwe yigeze kutwandikira ikiganiro twigeze gukorana nawe, umugabo umwe w'umupasiteri hano bita narasetse ukomantere ambwe ariko bano bana b'abakobwa ukuntu babaye ibirara muri komande namiseka ndavuga muzeye. Hari undi waherutse kwandika ku kiganiro cyane na postinze, kandi mu minsi ya mbere yama yandika umuntu ntazi nawe ntazi, akora abantu n'ukuri Imana bazahubukamo. Ntekereza nka mikrofone no kuvuga, ariko hari ukuntu hari abantu bicaye bicaramye imitima mibi. Kuko we nugusubiza atabashe ngo atekereze. Yama avuga ngo ngo wewe ukavuga mbere yo ngo wewe ngo ndakuzi, ngo ndakuzi ngo kuva kera, ngo rerererere, ngo ingeso zawe muri commentaire tugace muntu muzihe ndamureba sana simuzi gusa ndamugaya musigaho. Muzi ukuri guhari, ariko nk'abana ufite n'abana nje mfite inzu yuzuye. Ese yagira urandusha abana? Turi cyo kimwe twese. Twese nawe ni batanu. Nawe ni batanu mutese. Ibaga n'imbyaro. Sine biki muzamukora ya ife. Ngiye kuvuga ngo baby shower. Ngiye kuvuga ngo baby shower. Ni ukuri ukuntu duhuje atunganye umubare w'abana ariko dukoze ikiganiro je yashimishije. Hari ikiganiro nigeze gukorana n'uyu mama hirya yaje cyo kwifungisha. Tuzokigarukaho. Kandi ndabategura. Mwine mugiye gutangira kuza mutubona turi batatu. Cyane macano yose cyane mutwitege. Uzadusanga hehe? Hose kuri Anike Mutesi TV, kuri Kababu Online TV, kuri Madu TV Show. Turi batatu. Ibiganiro bisuku umuriro. Tugiye kuzoza ko dukora ibiganiro byo kwigishanya, dutanga impanuro ku basore n'abagabo n'abamama n'abakobwa batoya. Kuko kuva 2020 2021 2023 hari amavideo menshi yanyuze hano mu ibarabara. Sinzi nimba yageze aguma guca mu bantu hajya yanyu y'abakobwa aya y'abakobwa. None kutuvuga ngo ni iyi video mwamuvuga mufite niyo mwabonye gusa. Oya ya ma video ama audio niyo. Oya Anike bitubesha gusa nyine abagore ikintu gishikiye umugore kiza ikazana izindi mbaraga, ariko abagabo hari n'abagabo bitwaye nabi mu myaka ishize bagenda nabo bikosora. Kandi kujya watangiye uvuga ngo na imvura ngo ntabitanyagira, kandi twe tuba tuvuga hano nibwo twataramiye kuri Fufu, twataramiye kuri Fufu n'ibiganiro twakoze ntabwo twagiye tugaruka kuri Fufu cyane. Hari n'andi mavideo yagiye atambuka, kandi bidasigura ko natwe turi kwihagararaho nk'aberanda cyangwa se abantu bera, ntabwo turagera aho Satani atageze umwanya. Gusa tugenda dusaba Imana kudushoboza no kutubashisha cyane, ariko mutagenda agira ubwenge. Imana izikorana n'abanyabwenge cyane. Yaravuze ngo nutagira ubwenge nzaguta. Imana izita abanyabwenge, izita ako kanya kweli dakakataka izigira gute izita abanyabwenge igatora ijisho. Igatora injiji. Iryo jambo ry'Imana Kababu yarisomye he? Ugende editinge. Imana izita abanyabwenge, Imana namwe muryumvise. Imana izita abantu bibwiye ko bafite ubwenge kandi ntabwo bafite. Sawa. Aho nibo Imana izita. Mugasubiremo. Imana izita abantu bafite ubwenge buke. Ariko ko turasoza ikiganiro cyacu, ariko ejo hari umuntu twaganiriye twari kumwe na Mada, aratubwira ngo kugira ngo tugiye kubaza we mugabo utubwire na pendezi unajanisha tukingali ndani Rose na Noire ni sawa, tukingali ndani mkamera we wagiye ufanya mbaya sana wadupfunyikiye ni video twamuze zasigaye byikupa sawa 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 amaherere menshi. Nuko nguko rero hanyuma hari umuntu twaganiriye kandi ni umusore ariko umusore ufite mu mutwe siko aratubwira ngo ibintu mwamuvuga ngo fufu yagize gutya ngo yagize gutya, yego ntabayemo ikosa siko, ariko kandi hari igihe umugore wawe agushakisha umwanya agushakiyeho ntakubone siko, aravuga ngo hari igihe umugore wawe agenda mu zindi nzira ariko yakubuze kurumva ukamuburira umwanya mu buhe buryo ntumubonere umwanya, kabaho akagenda mu kazi agakora akibagirwa umugore we, kababa akagenda ku gakunda kubyiriramo madoko ndamubwirira uramubwirira, kababa akagenda mu kazi akamara umwaka imyaka ibiri, kababu ataranakubita so agenda arebe umuryango uko umeze. Umugore wawe muri ibyo ngibyo hariya nabikora ngo ngo tugire kujya muza mutwifatira mutugire ibitekerezo uzureba hafi bandi mu kazi bashakira umuryango abana se bazoga iki baziga gute siko ibyo uvuga birumvikana 100%. Ariko kandi umuntu aremwe mu buryo bubiri, hariho amarangamutima meza cyangwa se mabi. Ayo marangamutima hariho umuntu, hariho umubiri, hariho umutima, ame koro ni nani na esprit siko, iyo ame yiwe iyo ayo marangamutima yiwe tayuha ugaburira umugabo ku mugore wiwe siko, abamushakaho umugore abashakaho umugabo affection, abamushakaho urukundo, abamushakaho bya biganiro communication, abashaka ko bamubona umwanya wose, apana umwanya wose muzo mwicaranye uya igihe agushakira mutware mwiza nje nshaka ko tuganira, muhereza umwanya mwinigire nakubwira shaka ko papa pasi cyangwa se yewe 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 nshaka ko tuganira papa genda kuri kotebo genda ukatishe siko umwereke ko nyine uzakubyiye uzumvishe nawe bihaye agaciro nawe umuhaye agaciro wamutega ugende ushaka uzogaruke uko ni ukuri siko. Okay, yeah, tegwa namwe hari muri make hari igihe ni ukuvuga ngo abamama barambwiye ngo impamvu abagore muhamuja mu ngeso mbi mwabuze abagabo ntabwo ari cyo ikiganiro tuzokora ejo bundi hano nzobereka abagore bitavuze ko hari abasiga abagabo babo baba kama bagira bake bakagenda abo nabo barahari bafite ingeso mbi. Mado noneho sinzi ukuntu yabaye yabaye niwe wavuze ngo iyo adafite ifaranga mutaza acangamuka. Oye mureke mbabwire watujiriye mureke mbabwire Mado yapostize nabi none link yagiye amatamba ureka urashiraho ibindi babaye gute. Jewe nababwiye ko uyu munsi naje nitonda, bamaze iminsi bavuga ngo ndikivuruga, uyu munsi naje nitonda. Mu bantu batitonze yakuva nagakosoye sinakosoye please nagakosoye mugende muri plank yagiriye mama mama plank ngo mama we ngo yamayiruka mu nzu kajya guserekera umwana kajya mu cyumba. Ya tugiye kurangiza ikiganiro ariko niwo kirangiza ariko ntiwavuze kubijyanye nabo Mado ntiyakivuze we uko navuze kandi nabeje uyu yareka kivugeho jewe ku ruhande rw'abagabo je baseka je nivugira ku cyane je nkorera mbana n'abana b'abanyeshuri sivyo nkunda gutaha nka n'amezi nk'atatu yo natinze. Bibiliya ivuga ngo umugabo ntakwiriye kuja kure y'urugo rwe ngo arenze amezi atatu, kandi twese tugendera kuri verse biblique. None amezi atatu none ndatsinzwe cyangwa ndabatsinzwe gute kamera women? Oya ivuga. Kameramani ivuga. Wavuze ko uzimara amezi angahe? Natinze n'amezi 3. Yes, reka twakoze ikiganiro kitari kigufi. Nari nshaka kubabwira ko abantu bose mugende mudukurikirane kuri Anike Mutesi, kino kiganiro niho kinyura. Mugende mukore subscribe. Inshuti za Kababu n'inshuti za Mado TV show, mugende no kuri Anike Mutesi, ikiganiro niho kiri. Please ntihagire umuntu uzotera commentaire atarangije atamaze ikiganiro. Kusikue mtu mwenye atamaliza kiganiro. Kusikue mtu mwenye atapana commentaire na bado kumaliza nani kiganiro hii video yote. Utakuwa umejidanganya please. Yes, murakoze. Sinzi ko ari cyo bavugaga nawe. Kubashimira, ndabashimira cyane cyane by'imvamutima, mwagize neza kudukurikirana, mwagize neza kubana natwe, ariko cyane cyane dushimiye abatumirwa bacu. Mwakoze, mwagize neza, turabanezererewe, turabakunda cyane. Amen. No hanyuma muzagaruka, ndibaza twavuze ko tugiye kuzacisha ibintu n'ibindi. Asante sana. Kujya wona akabona n'umugore.